Ariko kugira ngo tujye muri bya bindi Abanyarwanda bashaka kumva bya penaliti yariyo ntiyariyo, Penaliti yariyo ntiyariyo. abavandimwe nabo bakwinjira. Bwana Rugangura, Nicyo polisi yabarushije. Match yatambutse kuri Radiyo No kumenyerana, Rwanda. Polisi iramenyeranye, ntigeze ihinduka. Yogeza Abakinnyi batangiye yogeza na abandi, natwe tuyireba. Hari abareyo basohotse bakubita agatoki ku kandi bati twibwe, ndetse no mu nkuru ya Eric wa Ariko kugira ngo tujye muri bya bindi Abanyarwanda bashaka kumva bya penaliti yariyo ntiyariyo, Penaliti yariyo ntiyariyo. abavandimwe nabo bakwinjira. Bwana Rugangura, Nicyo polisi yabarushije. Match yatambutse kuri Radiyo No Rwanda. kumenyerana, polisi iramenyeranye, ntigeze ihinduka. Yogeza Abakinnyi batangiye yogeza na abandi, natwe tuyireba. Hari abareyo basohotse bakubita agatoki ku kandi bati twibwe, ndetse no mu nkuru ya Eric wa Ariko kugira ngo tujye muri bya bindi Abanyarwanda bashaka kumva bya penaliti yariyo ntiyariyo, Penaliti yariyo ntiyariyo. abavandimwe nabo bakwinjira. Bwana Rugangura, Nicyo polisi yabarushije. Match yatambutse kuri Radiyo No Rwanda. kumenyerana, polisi iramenyeranye, ntigeze ihinduka. Yogeza Abakinnyi batangiye yogeza na abandi, natwe tuyireba. Abyumvise abafana binuba cyane, ariko noneho uwo bita Wasiriwe Yarize. Yarize, yavuze ati FERWAFA irakora ibishoboka, amakipe agakora ibishoboka, atari ko tugahura n'urwego rwitwa abasifuzi rusa nkaho rwasigaye inyuma. Nawe ni kubyemera. Hari abantu benshi barimo barakritika, bavuga bati umusifuzi Celestin ejo match ntabwo yayisifuye mu buryo bwuzuye bwa kinyamwuga nk'uko bisabwa. Tujyanemo, ese urahamanya nabo cyangwa ni ukwitana? Njyewe ntago nshaka kugaruka cyane ku biri ibi byemezo by'abasifuzi. Ababibonye barabibonye n'amashusho yari ahari. Action yabaye ku munsi w'ejo y'igitego cyatsinzwe kuri penaliti na RAG, natwe twari kogeza umupira kugira ngo tuyibone neza nuko twagiye kureba amashusho kuri televiziyo. Mu by'ukuri basubiza inyuma, bashyiramo ama slow motion, tubona kubibona. Ariko mu guhita ufata icyemezo ako kanya byabanje kugorana. Ni nayo mpamvu umusifuzi wo hagati Nsabimana Celestin, umusifuzi mpuzamahanga, na Ishimwe Didier wari umusifuzi wa mbere, babugize umwanya nawo wo kubanza kugira gute? Wo kubanza Kuganira. kuganira, kuko ni ukuvuga ngo Celestin we areba icyo yabonye, njye nkurikije uko nabibonye, yabonye ukuboko kwa Cirembi gukora kwakuyemo kuri umupira, na Didier arabimwemerera. Ariko bareba icyo barekaramaga, ryari ikosa ryari ryakozwe mbere kuri Kitoko. Nibyo. Ryari ikosa. Rikaho Kitoko. Rikaho. Asunitswe Urumva? na Ani Elijah. Na Ani Elijah. Icyo nicyo bariyo baburana, iryo kosa. Bavuga bati iryo kosa ryabaye mbere ryagombaga kuza risiba, niryo ryagombaga kubanza gufatwaho icyemezo. Urumva babonye Celestin atanze penaliti, yirukira ku musifuzi wo ku ruhande, bamubaza ngo Didier. Wewe igitambaro ko nawe umufasha nyine kuri ino mipira y'imiterekano, kuki udasifurira ikosa rikorewe ni kawe? Mu Ariko by'ukuri umusifuzi w'igitambaro, mu by'ukuri niyo mpamvu bamwita linesman, urumva? Areba Ni ukuvuga ngo iby'imirongo. we urebye ahantu yari ari ku murongo we, acunganye n'uriya murongo wo hagati mu izamu, urumva we ntabwo wamuveba Yari ari mu bitugu cyane. by'abakinnyi. Hari umusifuzi wabisobanuriye. None se reka nkwereke Aha, wabisobanuriye muri ubwo Reka buryo. twumve. Umva ukuntu yansobanuriye. Yavuze ngo kuri kiriya gitego harimo amakosa abiri y'abasifuzi babiri. Uvuga ngo ikosa rya mbere ryakozwe Ni umusifuzi wabigusobanuriye. Ni umusifuzi. Umusifuzi. Ni umusifuzi kandi mukuru mu elite kabisa, mukuru muri bano bakuru. Arambwira ngo Celestin yakoze ikosa ryo kudasifura ikosa rya Ani Elijah asunika Rikawo. Iryo ni ikosa rya Celestin w'umusifuzi wo hagati. Iryo ryari gutuma Rivuyeho. penaliti idatangwa. Noneho ikosa rya Didier rero rishimwe we, kubera ko yahise abibona ko bakoze penaliti, bavanye umupira n'akaboko, yarabibonye kurusha uko Celestin yabibonye. Babonye ko yahise anazamuka agahagarara handi inyuma ya box nk'uwemeje penaliti. Aho nta kibazo afite. Yemeje penaliti, kuki byarangiriye aho? Yavuga ko yakoze ikosa ryo kutamubwira ngo nk'uko ngufashije ngo kwasisitinga, Kwasisitinga. nk'uko ngufashe kubona Tanga penaliti utabonye, tanga n'ikarita y'umutuku. Ari umutuku. Urabona iyo karita y'umutuku yagomba gusabwa Kimwe Didier Ariko wemeje muri penaliti. rusange Ubona ariho yakoze ngewe ikosa aho ngaho. mu misifurire ntemeranyije na 100%. Niba atari ukubalansa, niba wemeje ko Cimanga yakoze penaliti, ko umupira kuwukora yarawukoze Yarawukoze rwose, rwose. Biragaragara. Ubwo wagombaga no kumuhana bikajyana n'ikarita itukura. Ariko iri kosa twabonye neza kuri match finale y'igikombe cya Afurika ya Senegal, kiriya gitego cyanzwe cya Senegal, ni naryo kosa ryakorewe Rikawe. Njye rero nkoze icyo bita délibération, uburemere bwa match, iriya penaliti ntabwo ari kuyitanga, ari gushyikira ikosa. Nkurikije uburemere bwa match. N'iminota Donc, yari ikintu igeze. cyitwa igitego cyangwa penaliti ni ikintu abantu udafite gushidikanya ko hari n'akantu gato bibeshye. Harimo icyo bita For me, abasifuzi ntabwo bakoze neza. Rayon Sport, Urakoze nubwo cyane. nayo itakinnye neza, ariko n'abasifuzi bari Finale ni gusifura ikosa. APR na Polisi. Dutegereje kumenya amasaha n'aho umukino uzabera.